Shalom, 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 ndagusuje cyane. Waramutse neza, wowe uri mu gitondo, wiriwe kandi nawe uri ku manywa. Ndagusuje cyane, uri nimugoroba, Imana iguhe umugisha cyane. Nk'uko bisanzwe, ni mwene so muri Kristo Yesu, tuyishime Emmanuel. Ndagukunda, ndakuzirikana, kandi n'ukuri. Yego, ndagusengera, wibuke iminsi yose musabe ko nsenze. Kandi ndabizi ko Imana itazabura kunyumvira. Imana izajya gukorera ibiruta cyane ibyo tugusabira. Kuko niko ubushobozi bwayo bungana niko Pawulo yavuze. Ndagira ngo dusome Bibiliya ijambo ry'Imana hanyuma nkwikaze muri uyu munsi wacu. Ni ya gahunda y'isengesho ry'umunsi. Imana iguhe umugisha. Bwakeye neza, muramutse neza mwebwe abari mu gitondo. Ndifuza kumenya uko meze, ko jyewe meze neza. Ndumva ndi free, meze neza, mfite ibihe byiza, ndanezerewe, umutima wanjye urakeye. Ndamahoro cyane, Yesu aguhe umugisha. Numvaga nshaka gufata umwanya nkabashimira mwese abantu bafatanya natwe umurimo wa mu gitondo bafatanya natwe isengesho ry'umunsi kandi nshimire abantu bose bashimye kuba abaterankunga b'umurimo w'Imana mugahagararana natwe mu buryo bumwe n'ubundi ibitekerezo byanyu amasengesho yanyu inkunga yose utanga kugira ngo uyu murimo w'Imana urusheho kujya mbere bimba ku mutima ndagusabira ndagusengera kandi Imana y'amahoro nkorera iteka ndabizi ko itazabura kuguha umugisha kubwo uyu murimo Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu ndagira ngo dufate uyu mwanya dusome ijambo ry'Imana twinjire mu isengesho ry'umunsi tubwire Imana tumurikire Imana imigambi yacu imipango yacu uko dutekereza uko twateguye umunsi wacu ko dushaka kutumerera kandi ari umuririmbyi waririmbye ngo nyasaba Uwiteka kugira ngo amfashe Uwiteka nawe ntatinda kunyumva Imana ikumve bidatinze Imana ikumvire vuba Imana igutabare bitaratinda dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Mariko fata Bibiliya dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Mariko ibice 10 umurongo wa 46 tuze gusoma iyi mirongo nuko tuyisengeremo Imana iguhe umugisha Bibiliya iravuze ngo nuko bagera Yeriko akivana Yeriko nabigishwa be n'abantu benshi asanga umwana wa Timayo witwa Barutimayo umusezi w'impumyi yicaye iruhande rw'inzira yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari wuje ahera ko arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira abantu benshi baramucyaha ngo ahore ariko arushaho gutaka ati mwene Dawidi mbabarira Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare bahamagara impumyi barayibwira bati humura haguruka araguhamagara nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu Yesu arayibaza ati urashaka ko nkugirira nte iyo mpumyi iramusubiza iti mwigisha ndashaka guhumuka Yesu arayibwira ati igendere kwizera kwawe kuragukijije uwo mwanya arahumuka amukurikira ari muzima amen Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo iri ni ijambo ry'inkuru y'umuhungu wa Timayo witwa Barutimayo ngo yari umusezi w'impumyi cyangwa yari umusabirizi yasabirizaga ku nzira abanyuzeho bose ngo ari ku uwo munsi yumva igihiriri cy'abantu batambutse aho hantu asabiriza ku gaseta ke kuri ako gasima ke aravuga ati abo bantu ntibasanzwe ariko ngo yumvise amajwi y'abantu akuramo imvugo ivuga ko ari Yesu Kristo w'i Nazareti unyuzeho kandi inkuru ze zari zaramusanze aho hantu yicaye inkuru za Yesu zari zaramusanze abantu yicaye akajya yumva ibitangaza Yesu akora akajya yumva imirimo Yesu akora akajya yumva ibintu Yesu akorera abandi aravuga ati ariko nkuwo nazamubona nte umunsi ubu munsi rero umunsi ubumwe nuko ngo yumva igihiriri cy'abantu bacaho ngo amenya ko atari abantu basanzwe batagiye kurema isoko atari abantu bagana kuri gara atari abantu bagiye mu kindi ahubwo ngo ari abantu
akurikiye Yesu ngo amenye neza ko ari Yesu w'i Nazareti unyuraho ngo avuge ijwi rirenga arasakuza cyane aravuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira Yesu mwene Dawidi mbabarira warataka avuza induru arakotora avuga cyane ngo abantu baramucecekesha bati hora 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 bamwita n'ibizina bya bindi bikocamye bitavugwa bitabitemewe ino iwacu twebwe ko umuntu wese ari umunyacyubahiro kandi akwiye kubaho rwose baravuga bati ceceka ucira amacandwa bavuma bapashe baramubwira ati ceceka ngo baramubwira ngo ahore ariko ngo nawe yanga guhora haleluya imana ishimwe ngo yanga guhora aravuga ngo Yesu mwene Dawidi ngo mbabarira Yesu ngo ijwi rya Bartimayo mwene Timayo rimwinjira mu gutwi Yesu arahagarara ndamukunda Yesu ngo arahagarara arababwira ati nimumuhamagare haleluya Yesu ngo ategetse kuba muhamagara ngo bose baragenda nk'abigura baravuga bati humura haleluya humura araguhamagara humura haguruka magambo abiri yanejeje humura haguruka araguhamagara imana ishimwe ngo impumyi irabaduka imbese ihaguruka n'ingoga ngo iriruka biyitera guta umwenda wayo ngo yegera Yesu Yesu aramubaza ngo urashaka ko nkugirira nte aha niho nshaka ko dusengera inshuti yanjye aha niho nshaka ko dusengera Yesu arakubaza ngo urashaka ko akugirira ati Bartimayo yarazi icyo akeneye Yesu we ndifuza ko ibintu tugiye gusengera muri uyu munsi biba ari ibintu biri planifiye wateguye wanogeje neza wahaye umurongo bitari bya bindi by'umunyamasengesho murokore wizera umukristo ajya gusenga akaba ari muri urabizi Imana uzi uko uzabigenza ntacyo uhishwe byose urabizi iri fa planifiye tegura ibintu ushaka ko Imana igukorera irabizi nyine ariko se ni iki ushaka kwizi byinshi izi byose ni iki ushaka ko Imana igukorera urashaka ko Yesu akugirira te Imana ishimwe harimo ijambo rimwe nakunze yavuze ngo bamucecekesheje arushaho gutaka uyu munsi ntuceceke Yesu we ndanezerewe we buri ijwi ryose yaba ijwi rya satani iry'abadayimoni iry'abantu buri ijwi ryose iry'ibitekerezo byawe ijwi ry'amateka n'ibihe ijwi ryakavukira n'inkomoko rikubwira ngo ceceka ibyo bintu ntibikubereye ibyo bintu ntibigukundira ibyo bintu ntuberanye nabyo ibyo si byawe ibyo ni iby'abandi bana ibyo ni iby'abandi ibyo si we byagenewe ntibikunda ntibyashoboka ntiwabigeraho sunika fuka amatwi yumva yo majwi akubwira ko bidashoboka wikumvira ijwi irya ryo ryose rikubwira ngo ceceka hora puza oya komeza haleluya komeza komeza uvuge komeza utake upfa kubuza icyo ushaka gusa wamaze gupanga kunoza neza icyo ushaka ko Imana ikugirira bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo Yesu abacira umugani ababwira iby'umupfakazi washakaga kurengerwa n'umucamanza ufite karakteri ebyiri zikomeye iya mbere ngo ntiyubahaga Imana ntiyitaga no ku bantu uwo mucamanza ngo ariko umugore buri mu gitondo umugore saa sita umugore nimugoroba ngo aho uramutitiriza mugarukaho buri munsi amugarukaho ngo uyu mucamanza ngo aribwira mu mutima aravuga atari ko ubu nubwo ntubaha Imana sinite no ku bantu ubu uyu muntu namurengeye gusa kugira ngo atazongera kujya aza kundusha
Yesu ngo amaze kubabarira iyo nkuru ngo yukuntu yamurengeye Yesu aravuga ati none mwumvise ibyo uwo mucamanza utuba Imana ahite no ku bantu aherutse yaherutse kugirira umupfakazi mbese ibyo yaherutse kumugirira murabyumvise none se mutekereza ko Imana ariyo izirengagiza intore zayo zitakira ku manywa na nijoro arababwira ngo nukuri nukuri ndababwira ukuri yuko izazirengera vuba Imana iguhaye amahirwe muri uyu munsi wo kuba amahirwe yo kubaho ubwo ubayeho ubaho uriho ubwo ubayeho ubaho wishimiye kubaho ubaho wishimiye kubaho ubwo ubayeho ubaho ufite impamvu yo kubaho ufite intego yo kubaho ufite igitumye uriho kuko uyu munsi wifujwe na benshi siko bose bawugezemo ariko ubwo wawugezemo ufite impamvu y'ukugejejemo ubwo wawugezemo rero baho uriho baho wishimiye kuba baho ufite impamvu yo kubaho Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu nicyo ngusabira iteka Imana iguhaye amahirwe Imana iguhaye umugisha Imana iguhaye umunsi mushya ukwiye kuwakiramo ibintu bishya ubwo bimeze bityo rero tambuka amajwi y'ibisekuru tambuka amajwi y'inkomoko tambuka amajwi y'akavukire tambuka amajwi y'ibyaranze bene wanyu mana mu izina rya Yesu ko numva nshaka kukubwira nti wihora wiceceka wituza wirambirwa ongera utitirize vuga ijwi rirenga sakuza kurushaho mbere shakuza kurusha mbere bwira Yesu ti Yesu mwene Dawidi mbabarira ntabara ndengera nkiza nguhanaho Imana y'amahoro Imana y'amasezerano Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera ikwemereye ko iri bukurengere ntuhore ntuceceke kandi ari ibintu bateguye neza vuga uti ndashaka guhumuka ndashaka gukira indwara yanjye ndashaka akazi ndashaka urugo ndashaka abana ndashaka etetera n'ibindi byose shyiraho uvuga icyo ukeneye kuko icyo nkeneye si icyo ukeneye icyo dushaka si icyo ushaka Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo ukora urutonde rw'ibyo bintu impumyi ngo igeze imbere ya Yesu ayihamagaye arayibaza ngo urashaka ko nkugirirane ibi turi kubivuga muri uyu mwanya ndatekereza ko amaze gushyira ku murongo ibyo ushaka ko Yesu akugirira haleluya Imana ishimwe cyane ko itajya irengagiza intore zayo zitakira ku manywa na nijoro Imana ishimwe cyane ko itajya yima amaso n'amatwi abayitakira impumyi isubiza Yesu iramubwira ngo ndashaka guhumuka simbishidikanyaho nabipanze nibyo nkeneye kuruta ibindi ndashaka kureba Imana ishimwe ndashaka kureba icyo ukoze ndashaka kureba ibyo waremye ndashaka kureba amaso yawe hari ibintu nkeneye kureba hari ibintu akwiye kureba hari ibintu ukumbuye kureba hari ibintu wifuza kureba bwira Yesu uti ndashaka kubona ugira utyo Imana ishimwe cyane ndagira ngo dusenge ngo Yesu ngo yumvise icyifuzo cy'impumyi barutimayo ngo arambura ukuboko arayibwira ati yewe itahire igendere haleluya igendere kwizera kwawe kuragukijije encore nanone kandi kwizera kwawe ukwiye kwizera mu izina rya Yesu Yesu arayibwira ngo genda kwizera kwawe kuragukijije mama wizeye wasabye papa wizeye wasabye ntega amatwi nyumve wasabye wizeye wasabye urizeye ubwo wizeye rero genda kwizera kwawe kuragukijije Imana iguhaye ibyo wayisabye mu izina rya Yesu Imana iguhaye ibyo ukeneye ibyo wasabaga Imana n'ibyo Imana iguhaye wasabaga guhumuka wasabaga icyukora wasabaga icyuvuga wasabaga ahugera wasabaga arushaka kugera wasabaga ibintu ushaka gukora Imana iguhaye ibyo wayishakagaho mu izina rya Yesu Yesu ngo arayibwira ngo genda kwizera kwawe kuragukijije nguwo mwanya haleluya ngo impumyi irahumuka ngo imukurikira ari nzima imukurikira yakize uyu munsi ugiye gukurikira Yesu ufite imigisha ibonerwa muri we Amina ugiye gukurikira Yesu ufite icyari cyifuzo cyamaze kuguhindukira igisubizo haleluya Imana ikwemereye ko ubwo utatse gutabaje gusabye kwizera kwawe gusaba kwawe kuremewe kwizera kwawe kuragukijije mu izina rya Yesu Kristo icyamuka byumva uri mu mwanya wo gusenga icyamuka byumva witeguye kwakira mu izina rya Yesu
kuko umutima w'umuntu ni wo yizeza akakira icyo asabye muri Kristo Yesu agasoza gusenga kwa shima ko ibyo asabye abihawe. Ndagira ngo dusenge mu izina rya Yesu. Uyu munsi ntubemo uri umushomeri kumigisha y'Imana. Uyu munsi ntubemo uri umuntu utari kwakira iby'Imana iri gukora, kuko isi iri kuzenguruka, isi yatangiye kuzenguruka, isi irimo irazenguruka, ibintu biri gukorwa, abantu bari kugenda bamwe ari kuvaho abandi bajya, isi iri kuzenguruka tu. Nawe gira ibintu accessinga, ugira ibintu ufata, gira ibintu ugeraho, gira ibintu uhabwa n'Imana ibiganza byawe bigira ikintu byakira mu izina rya Yesu Kristo. Ndagira ngo mfatanye nawe dusengere umunsi wacu, kuko Imana iwuduhaye kandi iwuduhananemo n'ibiwugize mu izina rya Yesu Kristo. Mana y'imbaraga nyinshi, Imana y'ubutware, Imana y'ubushobozi, Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera, itagira icyo yima abayisaba, itagira icyo yima abayiganyira, itagira icyo yima abayititirije. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwene data turi kumwe muri isengesho ry'umunsi, imbaraga zawe zikomeye zimuteture, zimutabare, zimurengere mu izina rya Yesu. Uko akoze urutonde rw'ibyo ashaka ko umugirira, nange ndamusabye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zikomeye zirengera uyu mwene data, zirengera intore yawe, zirengera uyu mukobwa, zirengera uyu musore, zirengera uyu mugabo, zirengera uyu mubyeyi mu izina rya Yesu Kristo. Kizi indwara ye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zikomeye zimuhuburame, zimuhubuzima, zimuhamagara amazima. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo ngo abe amahoro, atikanga ikibi, atendeze, atarira, ataganya, adataka, adaho, ataboroga mu izina rya Yesu Kristo. Iyi ndwara imuborozi, indwara imutakisha, indwara imunihisha, ndasenze ngo ukuboko kwa Yesu kuyerekereho mu izina rya Yesu Kristo. Abe amahoro, abe muzima, kire ibitangaza by'Imana bigaragarire kuri we mu izina rya Yesu Kristo. Abone igitangaza kivuye biganza bya Yesu, kuko amwize, yamwiringiye, amutabaje kandi amuhamagaye akaba amwemereye. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo. Niki cyatuma akabakaba amanywana nijoro bukira atagize icyo afata ari muri Kristo Yesu. Ndahamagarira imigisha yose nk'uko amafi wayahamagaye urya munsi, bari baraye baroba bakesheje ijoro nari ntacyo babonye, ariko umunsi uvuze uti nimushyire iburyo, barayabonye menshi, amabana menshi. Ndahamagara amafi yose yamuhunze mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zikomeye zibe ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka mukize ibitangaza by'Imana bigaragarire ku buzima bwe uhereye uyu munsi, yisanga ari muzima, yisanga ahumutse, yisanga akora bigakunda. Ndasengera ibiganza bye bimeze nk'ibyahumanye mu izina rya Yesu Kristo. Nagira ikintu cyose akora kimubere cyiza, ko ari isezerano rye kuwizera, icyo bazakora cyose kizababera cyiza. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, buri bintu byose azakandagizamo ibirenge bye, azahirwe, inzira ze zimubera amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Kandi iki bitekerezo bye bizakingukira kugira icyo atekerezaho. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo ngo ahirwe mu nzira ze zose uhereye uyu munsi. Imbaraga z'Imana zikomeye zibe ku buzima bwe. Ndamusengeye nagenda ingendo z'amaguru ahirwe, nagenda ingendo z'igare ahirwe, nagenda ingendo za moto ahirwe, nagenda ingendo z'imodoka ahirwe, nagenda ingendo z'indege ahirwe, nagenda urugendo rw'ubwato mu mazi ahirwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuntu bw'Imana bube kuri ukuboko kwiza kwabanye na Yosefu Apotifari, kube kuri we mu izina rya Yesu Kristo. Amaboko y'Imana atari magufi amuheshe ibyo umutima wifuza, kuko ari umwana w'Imana kandi atsindishijwe muri Kristo Yesu, abyemerewe nk'umurarwa w'imigisha yose ibonerwa muri Kristo Yesu. Ndagushimiye ko umugire neza, ukamukingura imiryango yari ikinze, kandi ukaba ufunguye inzira zari zifunze, ndetse ukaba uringanije ahataringaniye, ndetse ukaba ugoroye ahari haragoramyeho ubuzima bwe mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zibe kuri we. Ntumureke, ntumusige, ntumuhane, ntumwibagirwe, ahubwo uhereye uyu munsi abone ibyiza bituruka kuri Kristo Yesu, kuko yamwizeye. Dawidi yigeza gusenga aravuga ngo ukize umugaragu wawe, ukize umugaragu wawe nk'uko ijambo ryawe ryanyiringije. Arakubwira ngo kandi unyize ne gukozwa isoni n'ibyiringiro byanjye. Ndamusengeye ngo ibyiringiro agiriye Imana ntibizamukoze isoni, ntazamware mu izina rya Yesu Kristo, ko yizeye idashobora gutererana abayizera. Ndagushimiye ko uri Imana itabaye, ndagushimiye ko uri Imana iturengeye, turakwizeye kandi turashimye ko ibyo tugusabye ubiduhereye ubuntu muri Kristo Yesu. Imbabazi zawe zibe kuri twebwe, kandi urukundo rw'Imana rugute ubuzima bwacu uhereye nonaha ukazageza iteka ryose. Imana y'amahoro ibe mu ruhande rw'umuntu wese uyiringiye kandi uyizeye. Uyu munsi ubere mwiza umuntu wese ugiye mu mirimo, umuntu wese ugiye mu byo akora, umuntu wese ugiye kwirirwa muri iyi si icuragana imeze itya, ahabwe umugisha wo kuba amahoro muri Kristo Yesu. Ndagushimiye ko ubikore kwibahisha, ukaba uhumuye amaso yacu, uhumanuye ibiganza byacu, ibirenge byacu,
kandi tukaba tugiye kugirira ihirwe aho twajyaga tubona byarangiye, akaba ariho tugiye kubonera igisubizo cy'ibyo twifuza kwadukorera. Imana ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhe umugisha, niwo nkwifuriza. Imana iguhe amahoro, niyo nkwifuriza. Imana ibane nawe, nibyo nkusengera nkusabira. Imana iguhe umugisha muri Kristo Yesu. Amen. Amen.